I'm introducing myself, Junior Math System. Amen. Go me if you got me wet. Don't waste your time. Go me if you got me wet. Top record. Top gang, baby. Yeah, feel me. Nimvuga uyoboye yego ni ugarutse niyankuba mu miyaga itungura abacecetse ntibyari byoroshye nta nubizi muri mwe iby'amatiku musigeho mwabagabo mwe uyu muzika niyo nawureka ntibizatuma ntandika ninywera lika hatana tumenyereye ihangana nta na kimwe ntakora gusa Jane ndazikana hasi heza narahaciye byose ndabibona sindi umwana umuto ni Kristo mibra ndabizera abatwanga njye sindi cyabakanga uzavuga nzakora njye sindi nyabaringa wamfita nk'umuginga umutima ndi muganga ni nayo mpamvu ugomba kumpa kuri ayo mafaranga wambare Versace nanjye nshyiremo Gucci koreshe Mercedes nanjye ntware Rolls Royce ubanza iyo njya nuko nabanje kumenya iyo navuye Go me if you got me wet. Go me if you got me wet. Niba utarabyumva tuzuza umbwira nziko nacyo utumva Go me if you got me wet. Go me if you got me wet. Go with me if you got me well. Hands in the air if you feel me. Don't waste your time, just follow me. You know what I mean, ladies and gentlemen. Ganumva bivugisha ngo rap ni yabarara ngo ni babahungu b'inyamirambo banze gukora njye mvuga igikondo nkorera NY reba kuri konte turayingayingana muntera agahinda iyo mudushyira hasi mbona ko hari mwibagiwe yuko turi ku isi shakashaka kaje impande n'impande ujya ubaho uko ushaka gusa twese turataha uzatangira wanga bizarangira umpunga uzangarukira kuri ubu sinkeneye inkunga wasize mu gishanga nabo umugwiza tumba amafaranga yanjye arabarwa n'abahanga reka kwambara ikoti buri munsi sibyo biguha twebwe n'abacu gukora bizaduha duhurire Lagos ku gitondo Paris nzajya ngenda ngaruka i Rwanda umenye neza turi ku isi ubanza iyo njya nuko nabanje kumenya iyo navuye Go me if you got me wet. Go me if you got me wet. Niba utarabyumva tuzuza umbwira nziko nacyo utumva Go me if you got me wet. Go me if you got me wet. Go with me if you got me well. Hands in the air if you feel me. Don't waste your time, just follow me. You know what I mean, ladies and gentlemen. Umuseke utambitse njye n'aba homeboys ndi na Tough Gang QP hamwe na Good Guys tugenda dutanga amapisi hose ku manigas duha kuba babaye twibuka n'ama hustlers. See how we chilling, dancing and dealing. See how fireman is talking to Karin. Tuzakina natwe when you see niggas are clubbing. Dukorera yacu and we know you gonna be with us. See me in the newspapers, watch me on the TV screens. Don't ask me why am I doing this. I'm now talking about the youth. Sincerely speaking, see the way we've been hustling. Right now babies, I see them checking. Now them haters, I see them failing. ubanza iyo njya nuko nabanje kumenya iyo navuye Go me if you got me wet. Go me if you got me wet. Niba utarabyumva tuzuza umbwira nziko nacyo utumva Go me if you got me wet. Go me if you got me wet. Go with me if you got me well. Hands in the air if you feel me. Don't waste your time, just follow me. You know what I mean, ladies and gentlemen. Go with me if you got me well. Hands in the air if you feel me. Don't waste your time, just follow me. You know what I mean, ladies and gentlemen. inshuti bakunzi ba Bwake TV ndabashuhuje ndizera ko mumeze neza aho muherereye hose. Ndi Manuel Senga ndi hano muri Leta Zunze za Amerika muri Leta North Carolina
nkaba rero nejejwe nanone kugaruka kugira ngo tugirane ikiganiro cya umutambagiro nimero ya 5, ikiganiro kiza kwibanda nanone mu gusubiza umunyamakuru cyangwa se intumwa y'abashaka ngo guhindura itangazamakuru mu Rwanda, Asumani Niyonambaza, ku magambo aherutse gutangaza. Yego yose ntabwo nyajyamo, ariko ndagira ngo amenye ko abantu tumukurikira kandi ko tugomba kumusubiza. Nigeze kumubwira ko tuzahangana, ntabwo bizahagarara ubu ngubu. Namubwiye ko dufite ubushobozi, ngira ngo ntabwo yari yabona ko bidahari. Namubwiye ko dufite ibikoresho, ibyo nabyo arabibona. Ntekereza neza ko ibyo nagiye mubwira agenda bibona. Mu guhangana rero ko uyu munsi ndatekereza ko sinjya mu bintu byinshi, ndagira ngo nze kurangiza, nze gusoza mugira inama y'ukuntu yakora ibintu cyangwa se yakwirinda ibintu bimwe na bimwe. Mbere na mbere icyo mubwira ni uko niba ari akazi bamuhaye, bambe nasobanuye ko ntibakamuhaye, ni akazi yagiye gusaba yerekana ngo ko azahanga n'abantu bo hanze, ngo akabahungeta ngo we ngo afite ubushobozi. Ibyo nakunze kwerekana ko nta bushobozi afite, kandi ko bizamuvuna agatagangara, kuko abantu avuga ko azahungeta ni abantu bavuga ibintu by'ukuri, ni abantu bashaka ko ubutegetsi bwakwitwara neza mu Rwanda. Ibyo nta kizashobora kubahagarika, ni benshi kandi cyane. Namubwiye ko umubare wabo ubwabo munini atashobora kubahagarika ari umuntu umwe. Muzi neza ko binabyenda byaba ari bishyashya, kuko namaze kumenya ko muri kwa gufungwa kwa bariya abanyamakuru bavugiraga abaturage, Cyuma Hassan, Dieudonné Niyonsenga, hanyuma Theoneste Sengimana w'Umubavu. Abo bose uyu mugabo Asumani Niyonambaza yabigizemo uruhare kugira ngo ashyashyarize nyine abagenzi be, kugira ngo azagumane ngo urubuga wenyine, uko amakuru agenda ngeraho ngo noneho ngo YouTube birumvikana ko azageraho ngo na za views birumvikana, hanyuma ariko ngo basimbure aho bajyaga bo bavugira abaturage we yogeza ingoma. Ibyo rero akaba bifite nyine agatsiko kabimushyigikiye, mugira ngo narakavuze, kayobowe na ba Tom Ndahiro na ba Ingabire Marie Immaculée. Abo ni wakora nawe, bakaba ari umushinga bagejeho nkuko nawe basobanuye ushize. Umushinga rero bakaba arimo bawushyira mu bikorwa. Nabwiye ko kugeza ubu ngubu nta kintu cyerekana ko hari icyo yageraho. Impamvu nazisobanuye ni ibintu byumvikana. Nta kuntu waba wicaye mu Rwanda ngo ushake guhungeta abantu bari mu mahanga ya kure, nta kindi kintu gishobora kubatera ubwoba usibye ngo wowe gusa ngo uzavuga. Bavuga ngo bambe ngo nzagira ibiganiro, ngo ndaje ngo mbavugeho. Ibyo bintu byose uzavuga urambirwe. Yewe n'ushyiramo n'ibyo gukangata uvuga ngo hari ibyo nzavuga ngo ugira ngo hari umuntu bitera ubwoba. Ibyo bintu uzavuga ku muntu ukuze ni ibintu bimeze gute, igihe iwe yumva nta kintu yiroporosha. Ibyo wavuga ngo wavuga byose nta kintu bishobora gutanga. Bwana Asumani uravunika ku busa, abagukoresha bazi neza ko bazakuvuna, ariko ntibitegure ko hari ikintu bazabonamo. Uzakomeza uranga amaboko wicaye iwawe, wigira nyine nk'umuntu wigisha cyangwa ukanga, ariko umenye nta muntu bikanga. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, ibyo wizera ko bizageraho nk'ibisubizo nta na kimwe uzageraho. Abantu ntibazareka kuvuga ko ubutegetsi buri mu Rwanda butitwara neza imbere y'abaturage. Abantu ntibazareka kuvuga ko abaturage bagowe, bakubitwa, bafungirwa ubusa, bamwe bicwa, abandi bamburwa ibyabo. Ibyo aho kugira ngo ujye ku ruhande rwabo, niba uri umunyamakuru ukaba warabahinduye ikota bajyaga bavugira bamaze kubafunga, wowe ukajya ku ruhande rw'abahonyora abaturage. Ibyo nta muntu uzabikubabarira, ahubwo nawe wishyize mu murongo w'abantu bagomba kurwanywa, kuko icyo twifuza ni uko abaturage b'Abanyarwanda batunga bagatunganirwa. Ureke ibyo uvuga ngo hari ibyo tubana mu byo kubacamo ibice. Twe twabacamo ibice dushaka iki? Twagusobanuye neza ko aho turi, ntushaka no kubyumva, aho turi mu bihugu bimeze neza, bifite demokarasi. Ibyo nawe urabizi nubwo udashaka kubyemera. Wajya kuvuka avuga ariko ngo ni muri mu Rwanda. None se abari mu Rwanda bafite icyo kibazo cy'igisuti bariho, ugashaka ko n'abandi baguma mu Rwanda bakagisangira. Sinzi niba byo wifuza.
kuri we wumva nk'uko yenda ubutegetsi bwa FPR bushaka kugura abantu bose mu Rwanda ngo bafungire mu kimeze nk'ikiraro cyitwa u Rwanda, none bahonywe rero bicaye hejuru. Ibyo ntawe uzagwa iyo chance. Twagize amahirwe yo gusohoka tujya mu gihugu, nakubwiye ko bamwe twabitekereje, ntawahunze ari uko ari akazi cyangwa iki yagize ikibazo icyo ari cyo cyose. Twabikoze ku bwende bwacu, tumaze kureba tugafungura amaso tukabona ko ubwo butegetsi uko buje, uko bwitwara, uko bumeze, uko buteye, ni ubutegetsi bwo gucinyiza abanyarwanda. Nta muntu utekereza wamenyera ubwigenge ushobora kubwemera. Uwo bwishe yagize ibyago, uwagize ibyago wundi n'uwo bwafunze, ariko ababuhunze bo babuzaburebera kure kandi bazakomeza babugamburuze. Nubwo wafata yewe nubwo waguha ibikoresho bimeze gute, ibikoresho byo ndaza kubigarukaho nyine. Biriya iya system wari watangiye gukora ngo kuzajya guhungeta gukora iyicarubozo ry'abaturage. Nakubwiye ko ari iyicarubozo mu bindi bihugu byateye imbere bifite demokarasi, cya ni icyaha kitihanganirwa. Gusanga umuturage mu bye ukamuvogera, ugafotora amazu ye ukayerekana ku nkoranyambaga, abantu bose bakabona privacy ye, ukamutsanga ukamuvogera. Ibyo nta bantu babyihanganira. Ndakumenyesha ko nakeka ko naza no kubivuga ku musozi, ariko reka mbitangire no ku musozi yenda ndaza kubigeraho. Iya metode yo kujya kuvogera abaturage, usanga abantu bafite icyo bapfana iwabo, witwaza amayeri yose ya FPR ikubwira, ukagenda ukajya kubafotora, ukajya kwerekana amazu yabo, ukajya gutambagira ukabashyiramo amagambo yo kubavugisha yiyicarubozo. Ibyo bintu ni icyaha ushobora kuregerwa. Turabizi ko mu Rwanda nta mategeko ahari yo kuba umuntu yakurega, kandi tuzi neza ko umuntu yagombye kukuregaho nibo twaba turegera. Ni nko gufata uwakoheje tukaba ariwe tukuregaho. Ibyo ntacyo byatanga. Ariko icyo nkwibutsa ni iki, ndakubwira ngo mmeje ko ahanga ndagira ngo ubyumve ubiteho. Nuramuka wihaye kujya gufotora yewe umuryango wanjye, ugafotora abo tuvindimwe, ukagira ibya interview ubaha, sinzakurega mu Rwanda, ariko giye nzakurega kundi mukoresha wa kabiri ari wo YouTube. Ndakumenyesha ko ibyo nzamfite ikimenyetso kigaragara. YouTube yawe nzayifungisha kandi nzamfite ukuri. Ibyo ntugire ngo turarinda kubitinda. Igituma mbikubwiye ni iki, nashobora kuba nabikora ntagombye no kubikubwira, ariko sinzi niba hayenda hari udufaranga uvanamo dushobora kuba dusayidira abana bawe. Jewe sinshaka ko bana bambera umutwaro ngo nababujije kugira ikintu babona kibatunga. Giye nagira ngo nkubwire ngo ubanze utekereze inshuro indwi. Ibyo byo kuvuga ngo urakangata abantu ngo uzajya ugi muhera ngo ufotore imiryango yabo, icyo ni icyaha mpuzamahanga. Giye nzagushyira imbere ya Google, YouTube, abo ngabo nibo bazagufatira ibyemezo. Icyo ndakikubwiye ntugikubita. Reka rero tugaruke ku byo urimo kubwirwa uvuga hirya no hino, uvuga ngo abanzi b'u Rwanda, ngo ikibazo ngo uhutu tutsi. Ibibazo bimwe n'ibyo nabatwerera. Ngira ngo icyo kibazo ntabwo wari wacyumva mu kanwa kanjye. Icyo ni ikibazo numva nta n'icyo kimbwiye, kuko abagikuriza ni abashaka gucamo ibice abanyarwanda. Ariko niba ubona ko mu Rwanda hari akarengane yenda kubwoko kumwe bw'abahutu, ibyo ngibyo abantu bazabivuga kubera ko biragaragara mu nzego z'ubutegetsi, mu byerekeza serivisi. Ibyo ni ibintu bisanzwe. None se abantu babiceceka bikomeza aho ngaho. Niba wowe waragize isoni zo kubivuga, ukaba utatira igihango, ukaba wumva ko ugomba guhinduka ngo umuntu uririmba ingoma, ibyo birakureba, ariko abandi bazabivuga. Icyo ni ikibazo kigomba kuvugwa niba kihari, ubutegetsi bugasabwa kugikosora. None se urashaka ubutegetsi bufata abaturage bukagira abagaragu b'ingaruzwa muheto bushingiye ku moko? Ibyo bigomba kurwanwa neza cyane. Ibyo kuvuga ngo barabivuga, ibyo nta kibazo kirimo, kubera ko niba bivuga bihari bigomba ahubwo gukosorwa aho kwirwa bizinzira. Icyo ndumva tucyumvikanaho. Ndagira nihuta mu bisubizo nguha. Wagarutse ngo uvuga ngo yarize, ibyo se nanone tubigeho impaka. None se nakubwiyeho nize, mfite amadiplome. Ibyo ntabwo ari ikibazo tugomba gutindaho. Nta nubwo nyine kubisobanura. Ibyo yenda aho bikurya ni ibintu by'amashyari y'abanyarwanda, ibyo birakureba. Ariko
ntabwo ibyo ugomba kwitwaza ngo wirirwe ubigarukaho. Nkeka ko nujya no kurwanya n'abandi utazajya urwanya amashuri bize. Ibyo amashuri aba ahari nicyo bita ikintu gihagaze hariya, ntugisimbura. Ibyo ntabwo wabihera ngo ugiye kurwana. Ibyo kubirwanisha kwekerensa, ibyo ushobora kwirwa, nushaka uzashyiraho amakara, nushaka nagiye gukoresha irindi jambo ariko sindikoreshe. Ibyo birakureba, birakubaza ahantu. Niba utaragize amahirwe yo kwiga, icyo ni ikindi kibazo. Yenda nakubwiye ko ugomba kujya kwihugura ugasoma, kuko ni nabyo byerekana ko utumva ibyo uvuga. Iyo uvuga ngo ntiwumve ibyo uvuga, niyo ushaka kumva ko abantu bari mu bihugu bagiye mu bindi bihugu, bahindutse abaturage b'ibyo bihugu, badafite uburenganzira bwuzuye. Nakubwiye ko bafite uburenganzira bwuzuye, ntushaka kubyumva kandi ndakumva, kuko iyo ni nivo iri kuri hejuru udashobora kumva. Ntibigeze urenga u Rwanda, ntabwo wamenye rero uko mu bindi bihugu babaho. Ibyo birumvikana, ariko nakugiraga inama, ni wowe fata ahantu wihugure, usome mbere yo gusohora ibintu nka biriya, ukaraga amaboko imbere ya mikoro ya na kamera. Ntabwo aribyo bituma abantu babyumva. Aho kwirirwa gusohora ukaraga amaboko usobanura ibintu utumva, banza ahubwo ushake umenye inkuru, wikurure, usome wumve, umenye niba umuntu ari mu gihugu runaka yitwa igihugu kimwakira gute, uzamenyaho imibereho y'abo bantu. Naho guhangana uvuga ngo ariko se urumva ibihugu twagiyemo imyaka umuntu amazeho, yaba gitunzwe na aide sociale, wagiyeyo kugira ngo witunge, ufite uburyo ukora, ufite amashuri, warize, numvise uvuga ngo ndavuga ngo abana barize. None se ko ariko bimeze, abana barize, none se ibyo kubivuga ni igitangaza. Mwumvishe ko nibura bize no muri education, mu byerekeye uburezi bufite ireme, bagaragaza ko nyine bize ibintu bifatika. None se ubwo si cyo kibazo dufite mu Rwanda, aho bavuze uti ahubwo se mwadufashije tukareba ukuntu dufatanya, ubwo ireme ry'uburezi rikazamuka, ahubwo utangiye kwataka abantu ngo baravuga ko abana twe biratubabaza. Iyo tubona imiryango yacu asigaye aho ngaho idashobora kubona abana biga, biratubabaza. Aho wowe wabivuze ngo bijye hanze bibone ibisubizo, ahubwo babirwanya ukirirwa uratanga igihugu cyanyu cyateye imbere. Gutera imbere nagusobanuriye ko gutera imbere atari ukwerekana amazu 5, 10, 10, 20 kuri plateau. Ibyo ntabwo ari iterambere. Iterambere ni development endogene y'abaturage. Ni ukuvuga ko abaturage bumva kuko barazamutse nabo babyiyumvamo. Ariko irebye abaturage b'Abanyarwanda bameze bate, bafite ibibazo ahubwo bigenda bikura buri munsi. Ni ikibazo rero ahubwo cyagombye gutegurwa, abantu bakakijyaho impaka, bakiga ahubwo ukuntu bagenda babikosora. Uravuga ngo harimo ngo abazava ahangaha ngo baze kwiga mu Rwanda, n'abavuye muri Kenya. Uzafata urugero rw'abavuye muri Kenya igihe bagiraga ibintu by'ubucamanza. Abavuye muri Kenya, bavuye mu bindi bihugu, harimo n'ibindi bya kure gatoya, barageje biza ngo diploma bazijyanye iwabo zirangwa. Uzahere kuri Kenya niwe hakwegereye. Kubera iki? Babigishije amategeko y'u Rwanda. Amategeko y'u Rwanda se uzayakora apurika muri Kenya, cyeka niba bagaruka bakabaha akazi muri Kenya, bamwe mu Rwanda bumva bari. Ibyo ni ikintu bagomba kumva. Nta muntu utazi ikibazo cy'ireme ry'uburezi. Mwebwe uburezi bwayo ntibushobora gukora competition muri East Africa, ibyo birazwi. Guhera ku bihugu umuturage byose. Ubwo se urumva iki ari ikintu umuntu agomba kuzinzika. Ibyo babivuga ngo bacinka amabere, bavuga ibintu biri aho ngaho, aho kureba ibibazo ngo bari byo ukurikirana, ahubwo wihaye ngo kuvuga ngo uzajyana za kamera kwirirwa ngo higa abavindimwe n'abari bahanze. Icyo namaze kukikubwira ko nibiba ngombwa kandi bizagiye kugiraho ingaruka, ibyo ndabyizera vuba cyane. Ibyo yenda uzongere uvuge ngo uzategura ikindi kiganiro, ibyo birakureba. Yembaye nkubwiye ngo uteguje hakiri kare. Ikindi kibazo washatse kwerekana nyine, ibyo kuvugira abandi byo simbijyamo uyu munsi, ariko washatse kwerekana ko abantu baba hanze ngo ntibumvikana ngo n'Abanyarwanda ngo babana ngo bahora baryana. Kuryana uvuga ni iki? Ibihugu tubamo ni ibihugu aho umuntu areba ibimureba. Ibyo ntushobora kubyumva kuko mu Rwanda ni nacyo kibazo mufite cya mbere cyo gushyira izuru mu bintu by'undi, gushaka kumenya icyo undi yakoze, icyo yarari, icyo yatetse. Ibyo bihugu tubamo ntitubigira.
abanyarwanda ntabwo baba mu nzu imwe. Abanyarwanda ugomba kumenya mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gifite leta 50 zirenga. Abanyarwanda bahari ukeka ko umwe azahunda ari ntabwo ari na ngombwa ko tumenya naho turi. Iyo mugize imana mukamuziranye murahamagarana, ariko si ngombwa ko tumenye. Ubwo se wajya kuryana gute n'umuntu mudahuye mutegeranye? Ibintu byose uvuga ni ibintu uvana mu mutwe wakubitaho ngaho, nta na kimwe uzi wagenzuye, kubera ko mu by'ukuri ntabwo ushobora no kubyegera mu bitekerezo. Ni ibintu bikure cyane. Biraruje kugira ngo utekereze ubuzima bw'umuntu uba hanze, hamara umwaka, hamara 2, hamara 10, none ngo usigara uvuga ngo ariko nuba mu Rwanda. U Rwanda se ni urarikiye kuba mu Rwanda? U Rwanda ruterera turuzaruzamo, nta nubwo tuzakenera imushya. U Rwanda ruterera tuzaruzamo, turabanyarwanda, ibyo turabizi. Tuzaza ari igihe dushakiye, tubahangaha ku giti cyacu. Niba dufite ubwene gihugu ibi bihugu, ibyo biratureba. Kuvuga ngo nta wifuza kuba mu Rwanda, ibyo rwose ubyibagirwe. Ikitubaza n'abavandimwe n'abanyarwanda muri rusange bafite ubutegetsi bafata nabi, bubayobora nabi. Nicyo kibazo abanyarwanda bafite. Naho kuvuga ngo ariko ngo niya ngo munakize ngo ariko ni muri mu Rwanda, ibyo urumva ari yarariguma wavuga. Iyo abantu bakumvise bumva koko ibyo bintu ari ibintu bavuga, ukaba utanze argument akaba ati uno mugabo yasesenguye yababwiye. Urumva icyo kintu ari ikintu kivuze. Kuvuga ngo ni bari mu Rwanda ariko ngo niyo mwango mukize mufite mu modoka mufite iki, ni muri mu Rwanda. Fa nawe gesi numva ukuntu nyeka ko niyo abo bagukoresha bazagira bakumva ibyo uvuga nabo bakabirwa icyo bibwira, kumva ko usubira inyuma ugakoresha ngayo magambo usubiramo. Ese tuvuga ibyo gusubiramo ubu ngubu ko ndeba umaze sinzi igihe umaze uvuga, urateganya ko uzabisubiramo igihe kingana iki? Kuko byose uzaba wararangije kubivuga. Rero si ubwo guhungeta bizabije gute? Narakubwiye nti uzavuga Padiri Nahimana, uzavuga ba Mukanyiko, uzavuga ndeyande, uzamvuga, ariko ntibizatubuza gusohora ibitekerezo byacu. Ibitekerezo byacu tuzahora tubisohora, wowe nawe ukomeze uvuge. None se umbwira ukuntu umuntu yatangiye igikorwa, uvuga uti igikorwa ndagitangiye kizagenda kigera ahangaha, noneho kizahagarara ahangaha. Iki gikorwa cyo guhungeta watangiye uzi aho kizagera? Uzagihagarika gihe iki? Uzaba amaze gukora ibintu bingana iki? Ko ariho ugiye nkubaza. Ibyo ari byo byose uzavuga, uzarambirwa, uzasubiramo, uzaranga amaboko, uzagira gute, nta kintu bizahindura. Nibyo nkubwira we niyo nambaza Sumani. Niyo nambaza ndakubwira rero ko ibyo bintu wishyizemo ngo baguhaye ngo uruvugiro uzavuga, wagira ngo uri umuvugizi wa guverinoma. Nakwari ndetse uri umuvugizi wa guverinoma. Kereka ne werekana ko guverinoma abavugizi twumvise bashyizeho nabamukura rinde ejo bundi niba badakora akazi kabo, cyangwa se bakaba baraguhaye mu nshingano zabo barakugabanyirijeho gutoteza abanyarwanda batari mu Rwanda. Sinzi niba waguhaye icyo kiraka. Ahangaha navuye kuri kwa kundi wagiye kupresenter iyo dossier yawe, abakiguhaye sinzi urwego bakoramo, hanyuma ababyakira batabona ko birenze mbere na mbere inshingano z'uwita umunyamakuru, hanyuma bikaba n'icyaha cyo kujya gutoteza abaturage, ujya kubafotora mu ngo zabo. Igihe ahangaha nize mwiyama ku mugaragaro ko nuramuka ugiye mu bantu bo mu muryango wanjye uwo ari we wese ukiya kumufotora cyangwa ukagira nkabona werekanye ishusho y'urugo rw'umuryango wanjye, nakubwiye ko genza kureka kuri Google, YouTube, nzabikoresha nk'ikimenyetso. Aha turabyumvikana. Ngira ngo wari ukwiye gutangira no kwibaza niba uzabikomeza. Aha rero twumvikane, nkureke wenda uzakomeza ibyo bintu byo kujya kwirugu uhangayitse uvuga abantu witera hejuru wikoza hirya wikaraga ku ntebe. Ibyo rwose iyo mbireba ari igihe numva naseka, kuko nibaza ntese bizatanga iki? Uyu muntu yakora akazi kadafite ikintu kazatanga uramubabarira.
ndumva nkubabariye kuko urimo gukora akazi utazi igihe kazarangirira. Numvise batangiye gushyiramo abantu bose bakoze bo kuri radiyo Urumuri ngo uzajye, ibyo navuze impamvu yabyo ngira ngo sinshaka kubisubiramo kuko ndiba ntabwo nabisubiramo, ababyumvise mu kiganiro nagize barabyumvise, ntabwo ngomba kongera kubigarukaho. Ariko icyo nongera kukubwira yenda ni uko ibi bintu ugomba kugira igihe uzabihagarikira. Si kubihagarika nushaka uzakomeza uhimbarwe, ibyo yenda bizagira igihe naho ubwabyo bizakwereka ko uzigonga ukihagarika, cyangwa se abukorera bakavuga ati nta kintu wakoze, dore baracyakomeza kuvuga. Icyo gihe rero nibo bazakubwira ati ibyo dusezereje kuzageraho ntubigezeho, uwo mu nshingano zawe baguhaye muzagera mwumvikana igihe uzabihagarikira. Aho ngaho tuzakureka, ariko icyo ngusezeranyaho ni uko igihe cyose uzajya unzana muri ibyo biganiro byawe uzaba witeguye ko ngusubiza, kandi ntabwo nzongera no gushyiramo ibyo wavuze kuko abantu bazaba babyumvise. Nzajya mbivunagura mu magambo make nk'uko ngaruka ku byerekeye nka biriya by'umudari. Navuze umudari wa Muvoma, uzakurikire uzasubire muri audio y'ikiganiro cyanjye. Navuze umudari wa Muvoma, en fait byari ironi. Ironi ni ukuvuga ko ni nk'ibintu byo guseka ikintu, byari ironi. Urangije uti ngo ni umudari wa perezida, umudari wa perezida, ngo navuze ko wambaye umudari wa perezida. Ubu se ndi umuswa ku buryo nazi kureba ku ikote rya ngo mbone ko ikirango wambaye atari umudari wa perezida. Cyane navuze umudari wa Muvoma kugira ngo mbyironize, ariko ntabwo nigeze mvuga umudari wa perezida. Uti rero uti buriya yibutse ibya Emeride, ariko Asumani igihe uransetsa. En fait niyo byerekana ko ukora n'ibintu ntabwo wanza gucukumbura ngo wumve ibyo uvuga aho bikuganisha. None se mu buzima bwanjye akazi nakoze nta na rimwe kigeze kanjyana muri leta y'u Rwanda. Akazi nakoze mbere ku bwa Habyarimana nta kazi nigeze muhana ko kanjyana muri leta ya Habyarimana. Ntabwo nigeze mu ishyaka, amaze kugira gufungura amashyaka sinigeze njya mu ishyaka ryaba ryegamiye uburyo bwa Habyarimana. Sinashobora kwambara rero umudari wa Muvoma, ahubwo par contre we nk'umujandarume, kapara w'umujandarume wari ufite itegeko ryo kuwambara buri munsi iyo ugiye muri sorti. Ni ukuvuga ko ku ishati yawe ya caporal gendarme hahoragaho umudari wa Emereniti. Njye sinigeze mwambara. Urumva rero ko ari ibintu ufitira kugira ngo werekane ko ngo ufite nostalgie ukabyara. Nostalgie ukabyanga kuko ubutegetsi bwa Habyarimana nta kiza bwigeze ubunkorera. Icyo ni kimwe. Yewe nagiye nakoze akazi nari nigiye, bamaye ko nigiye, nta kazi extra, nta kazi ka commissionnement nabonye. Nakoze akazi kamembaga amafaranga yanjye nigiye makiya cyane. Urumva rero nta kintu nta cyagomba kuntera guhanambaye umudari wa Emereniti. Ni n'ishyaka ntigeraga nisanga, nubwo twese twari turirimo kubera igitugu kitatumaga amashyaka menshi, ariko n'ishyaka ntigeze njyamo. Ubwo se wambwira ko nigeze nambara imidari ya Muvoma gute? Uranyereka ngo aho niho nakuje mva ndetse umunyamakuru ukora mu bintu by'itangazamakuru yirwa twari tubivanye ukuntu kwambara kugira ngo abantu baguhe umwanya udafite, byo gushaka kwerekana ko uri umunyabiro, ibyo rwose nta n'ikintu gihe bintwaye. Nushaka uzashyiraho nk'itatu, imidari nk'itatu, nuyibura uzaze nyiguhe genda yifite. Mfite u Rwanda n'Ubudage, nabonye nagiye mu Budage, nzaguha uwo navuye muri Cote d'Ivoire, nagiye kwigura muri Cote d'Ivoire ndaho ngaho i Kigali, nzaguha yewe n'ura Leta Zunze za Amerika, ndayose kwa Leta turayifite. Nushaka uzambwire nyikoherereza ukunde ushyire ku makoti. Ariko gihe cyo ndashaka kukubwira icyo gihe kwari kwironiza nkubwira kwambaye umudari wa Muvoma. Uzasubize muri audio uzabyumva. Ndatekereza ko muvandimwe Asumani, ntekereza rwose ko naba ntibeshye ngira ngo mukebure mubwire ko akazi wihaye ni akazi gakomeye cyane kazakugora. Bamwe ubona ko batanagusubiza, barabyumva, nakubwiye ko ari nko gutera amazi ku rukoma, ntibagusubiza, babona ibyo uhimbarwamo, babona nta kintu babwiye.
ababyumva nkeka ko nabo babyumva nabo mu Rwanda babasha kubyumva ni abo ngabo nyine baguha icyo kiraka, abandi ntacyo babwiye. Rero ukomeza ukazane utere imbere rwose, urebe ko hari ikintu wazageraho. Ariko nkaba nongera kugarura ku kintu kimwe cyo kugira ngo uzajye usoma umenye ibyo ibintu ugiye kuvuga, umenye ibyo bita contresens. Contresens ni ibintu utanga ugira ngo ubitanze amakuru, ahubwo bigatanga amakuru anyuranye n'icyo bashaka kuvuga. Nk'iyo uvuga ngo abantu bari mu Buraya, bari muri za Leta Zunze za Amerika batungwa no kuvuga, bigaragara ko utumva n'icyo uvuga, nawe we ntabwo wumva icyo uvuga. ngira ngo baza kuri iki kiganiro rwose muzambabarire muzabisesengure. Uyu mugabo ibyo avuga bigaragaza ko avuga ibintu atazi. Nubwo upfa gufata amagambo kwegeranya ugira ngo hari ikibi bivamo, ntacyo bivamo. Kuvuga ngo umuntu, none se umuntu yaje, abantu baba baje gucuruza amagambo, none se abantu basumana gute? Abantu basumbanwa no gukora, umwe akaba afite ibitekerezo ashyira imbere, noneho agakora agira ngo yiteze imbere, akagenda rutundi undi nawe rutundi gutyo gutyo. None se mufata mwese imfashanyo mukarusumbana gute? Ikintu nagira ngo nkubwire ko imfashanyo kireka mu myaka izabigenewemo, yenda nk'abantu badafite akazi, ariko abandi urya icyo bita pension, nk'uko kera mu Rwanda byahoze batari bazinyanganya, nk'uko tumaze iminsi tumenya ko bazinyangagire ntazihari. Ibyo rero ndakugira ngo nkubwire ko kuvuga ngo umuntu ngo acuruza amagambo, nagusobanuye ko d'abord batuvuga mu Kinyarwanda ntubasha kubyumva ngo ese ngo sinzi ukuntu babiturunye, uvuga ngo tunakubuye ko ari Ikinyarwanda. Jya ubanza usubire mu byo nakubwiye mbere, wumve, noneho mbere yo gusubiza ubanze wumve ibyo nakubwiye. Nakubwiye ko ahangaha ibyo tuvuga kuri za YouTube dukoresha, ku maradiyo tuvugiraho, tuvuga mu Kinyarwanda kenshi na kenshi. Mu by'ukuri biba bigenewe Abanyarwanda bose, babe b'imbere n'abo hanze, kugira ngo ibyo inama ufite, ubusesenguzi wakoze, bigere kuri abo Banyarwanda bumve niba ari byo cyangwa atari byo. Ni nayo mpamvu twe dushishikaza abantu ko bajya batubwira bati ahangaha ntabwo byuzuye, ahangaha twabiko. Nizo nama tugenda tuvana mu byerekeye chat, ibintu abantu bagenda baherekanya. Ibyo rero ndagira ngo nawe ubyumve, ubyiteho, umenye ko abantu bari mu Rwanda, bamwe bari inyuma y'u Rwanda, bari mu bihugu ibyateye imbere cyane cyane. Sinavuze abagenzi bacu bari muri Afurika usanga bafite ubuhungiro bwihariye, ariko abantu babashe kugera mu bihugu byateye imbere, ibyo nakubwiye ntibabayeho neza pe. Sinzi ikintu ushaka kunkongeraho, ibyo simbizi, yenda sinabera ukuntu nabikumvisha. Kwirirwa rero bisondeka usa nkaho birwanya, unyura hirya hino, ibyo nkeka ko wivunira ubusa. Nawe urabyemera, mu by'ukuri nawe imbere yawe urabyemera. Urugero naguhaye, impamvu naguhaye wowe nanjye tuziranyeho, sinzigarukaho, ariko nawe urabyemera kandi nta kuntu utabyemera. None se umuntu aza muri iki gihugu ukaba nk'umwenegihugu, ntukore nk'umwenegihugu, dukora nk'abenegihugu, dufite avantage nk'iz'abenegihugu. Ibyo kubigusobanura urumva biracyakugora, ariko uzagera aho yenda ubyumve. Ndagira ngo rero nsoza nongere kugaruka kuri icyo kintu kimwe gusa, nkubwire ko akazi baguhaye kavunanye, uburyo babwiye kuzagakoramo buraruhije, ko ni ukomeza kwitabaza ngo za kamera n'ifata amajwi ujya gutortura abaturage uzabiregerwa. Yenda mu Rwanda uratekereza ko bitakunda kuko wowe abo ngabo aribo bakohereza, ariko ntawamenya kuko ikirego ushobora kugitanga no ku zindi nzego bikagera ku gihugu. Ntekereza ko bazagukoresha nibamara kubona ko ibyo bintu ubundi bibujijwe no mu itangazamakuru. Si no mu itangazamakuru, ni buri gihe inviolabilité du domicile, no kuvuga kutavogerwa kwaho umuntu, kugira ngo ubyumve neza. Ni ikintu gikomeye, kiri mu mategeko nshinga y'ibihugu byose. Ahangana ndivuga mbitsindagira, ariko nakubwiye ku buryo bworoshye ko jewe n'urenga ibyo nkubwiye tuzahangana kuri Google na YouTube. Aha ndatekereza ko si jewe wahombera kurusha, ibyo urabyumva ndakeka kubyumva kurusha, singomba kujya kure cyane.
Alors nagira ngo kubakurikiye Bwakeye TV n'abandi bazakurikira kino kiganiro inyuma, mbamenyeshe ko yenda uku kuhora nsubizanya n'uyu mugabo Asumani sinshobora kubihagarika kubera ko yenda azatekereza ko ngo agutsinze. Buri gihe icyo uzajya uzana nzajya ngishyira mu mwanya wacyo. Ngo wavuze ngo intambara ya communication ngo nzayirwana kuko ndayizeye ko nzayitsinda uzayikubona ubone wowe urahagaze, uzahagarara kubera ko hari igihe abagukoresha bazakubwira ati nta kintu watugejejeho, kandi n'ibintu umuntu ateganya ndabiteganya ndabibona imbere yanjye. Bazavuga ati nta kintu watugejejeho, noneho uzasigara urwana gusa kugira ngo urwane nta kintu bikumariye kubyerekeye abo wurije ko bazagu amafaranga mwavuganye. Urumva bishoboka? Ikindi cya kabiri, yenda hari igihe bizatangira kukurura ibihano n'imanza. Ibyo ndagira ngo turekera aha ngaha, ntabwo ninjiye muri detail za buri kantu kose kuko navuze ko sinshaka kuzagira ubwo nanyera nkaba nagira igitutsi mvuga kuko ndiyubaha, ukunda kuvuga ngo ndi umusaza. Ibyo nibyo rwose kandi bishimira Imana. Niba wenda ubivuga ngo ukeka ko ungabanura uribeshya cyane, kuko niyo myaka ngezemo kandi numva nabikubwiye n'ubushize ko numva nishimiye kuba naramukiranyije imyaka neza, aba nishimiye naho ngeze. Ibyo rero kubera iyo statut yanjye y'umusaza tuvuye dutya, ntabwo nzigera wumva hari igitutsi kivuye mu kanwa kanjye kugira ngo duhangane gutyo. Nkaba nifuza ko mbere yo kubwira abantu, yenda ndavugira na bagenzi banjye, ujya wataka wari ukwiye kuba utangira kubahumura. Ese ubwo uragana he? Iyo wirebye usanga urimo kubyiruka, ngira ngo uzabanze wirebe, uzarebe mu maso yawe uzabona ko nawe utabyiruka. Ibyo byagusabaga kwitwara neza, wubahiriza imyaka urimo, aho kwirirwa utuka abantu uvuga amagambo ntashobora gusubira amahanga. Reka turekera aha ngaha, nanjye kuva ngo nkurekera aha ngaha. Ndatekereza ko tuzagira igihe yenda cyo gukomeza uva ko ngo uzongera uganirize, ngo uzongera ngo nzongera nkubwire, ariko ubwira abantu ninde wagushinze? Kandi icyo kibazo ngiye kurangiriza, ndangije kukubaza nti washinzwe nande abantu? Ese abantu uvuga ngo bavuga nabi ubutegetsi bw'u Rwanda, ni wowe wenyine bahisemo ngo uzaburane ubutegetsi bw'u Rwanda? Uri umuvugizi wungirije wa gatatu se w'u Rwanda? Cyangwa abavugizi b'u Rwanda barananiwe, ni wowe wabitoraguye mu muhanda? Nubona ibisubizo aho ngaho ubwo uzambwira, uramukeho, ubwo tuzabonana ubutaha. I'm introducing myself, Junior Math System. Amen. Go be if you got me wet. Don't waste your time. Go be if you got me wet. Start record. Tough gang, baby. Yeah, feel me. Nimvuga uyoboye yego ni ugarutse, niyankuba mu miyaga itungura abacecetse. Ntibyari byoroshye nta nubizi muri mwe, iby'amatiku musigeho mwabagabo mwe. Uyu muzika niyo nawureka, ntibizatuma ntandika ninywera lika. Hatana tumenyereye ihangana, nta na kimwe ntakora gusa Jay ndazikana. Hasi heza narahaciye byose ndabibona, sindi umwana umuto ni Kristo mibra. Ndabizera abatwanga njye sindi cyabakanga, uzavuga nzakora njye sindi nyabaringa. Wamfite nk'umuginga umutima ndi muganga, ni nayo mpamvu ugomba kumpa kuri ayo mafaranga. Wambare Versace nanjye nshyiremo Gucci, koreshe Mercedes nanjye ntware Rolls Royce. Ubanza iyo njya nuko nabanje kumenya iyo navuye. Go be if you got me wet. Go be if you got me wet. Niba utarabyumva tuzuza umbwira, nziko nacyo utumva. Go be if you got me wet. Go be if you got me wet. Go with me if you got me well. Hands in the air if you feel me. Don't waste your time, just follow me. You know what I mean, ladies and gentlemen.
numva bivugisha ngo rap ni y'abarara, ngo ni babahungu b'inyamirambo banze gukora. Njye mvuga igikondo nkorera NY, reba kuri konte turayingayingana. Muntera agahinda iyo mudushyira hasi, mbona ko hari mwibagiwe yuko turi ku isi. Shakashaka kaje impande n'impande, ujya ubaho uko ushaka gusa twese turataha. Uzatangira wanga bizarangira umpunga, usanga rukira kuri ubu sinkeneye inkunga. Wasize mu gishanga nabo umugwiza atunga, amafaranga yanjye arabarwa n'abahanga. Reka kwambara ikoti buri munsi sibyo biguha, twebwe n'abacu gukora bizaduha. Duhurire Lagos ku gitondo Paris, nzajya ngenda ngaruka i Rwanda umenye neza turi ku isi. ubanza iyo njya nuko nabanje kumenya iyo navuye. Go me if you got me wet, go me if you got me wet. Niba utanabyumva tuzuza umbwira nziko nacyo utumva. Go me if you got me wet, go me if you got me wet. Yo, go with me if you got me well, hands in the air if you feel me. Don't waste your time, just follow me. You know what I mean, ladies and gentlemen. Umuseke utambitse njye n'aba homeboys, ni na Tough Gang QP hamwe na Good Guys. Tugenda dutanga amapisi hose ku manigas, duha kuba babaye twibuka n'ama hustlers. See how we chilling, dancing and dealing. See how fireman is talking to Karin. Tuzakina natwe when you see niggas are clubbing. Dukorera yacu and we know you gonna be with us. See me in the newspapers, watch me on the TV screens. Don't ask me why am I doing this. I'm now talking about the youth, sincerely speaking. See the way we've been hustling. Right now babies, I see them shaking. Now them haters, I see them failing. ubanza iyo njya nuko nabanje kumenya iyo navuye.